abantu baba bafite ya metekerereze ishingiye ku badayimoni cyangwa ishingiye ku buhenzi bw'abadayimoni bwa Satani. Kubera ko abantu iteka bari mu ruhande rwa Satani, ntago bashobora kubona ibintu kimwe nuko abantu bera b'Imana babireba. Ntibiba bishoboka. Kubera ko ibyiza byose bashobora kubirebera mu kibi. Bagahaguruka bakavuga uti ibi bintu ntago bikwiriye u Rwanda. Ariko Imana ikabikora. Ikabikora kuko hari icyo yavuze kuri iki gihugu. Ntabwo ari umuntu usanzwe. Warabibonye ko n'ubwami bw'Abongereza bwazanye inkoni urava nituyobore. No kuvuga ngo byarenze bya Afrika byageze ahantu ku rwego rukomeye bya ari ku rwego rw'isi. Noneho rero iyo babonye wazamutse ari urundi rwego wazamutseho byanze bikunze urumva uba wabaruse gute se bataguhagurukira. Noneho kandi nk'u Rwanda nk'ubu rwo kugira abanzi reba tumaze nk'imyaka ntabwo iraye ba 30 gusohotse mu bibazo. Noneho rero kubona hari nk'ibihugu bimaze imyaka rwabunga ruraho ngaho rutarigera na rimwe rwakira abantu bangana gutya u Rwanda rwakiriye ubwo se urumva ishyari ryabura. Kandi nanone kuva na mbere hose buriya ibyiza byose buriya igiti cyose kiriho amatunda yeze ntago cyaburamo imijugujugu Rwanda dufite mu binyejana bizaza abantu bazajya bagaruka inyuma bajye kuyareba yego ariko u Rwanda nyine ruberewe maso n'abanyarwanda. Ndashaka kugira ngo abatwumva badukurikire n'umwanzi w'u Rwanda asubize amerwe mu isi. Hari imbaraga zirinze iki gihugu umwanzi w'u Rwanda hari amasezerano arinze iki gihugu hari imbaraga kandi tunashimire n'abaturage b'igihugu ko bamaze gusobanuka bamaze kumva agaciro ko kuba ufite igihugu uzigana inote ngazahanwa n'iki n'amategeko ariko nkibaza nka beneri iyo ntabwo ibizida wacu Paul Kagame yakoze kuri iki gihugu bitigeze binakorwa n'undi muntu wese kuva u Rwanda rwabuze ikintu gikomeye yakuye u Rwanda mu mwijima arushyira mu mucyo. Buriya abantu benshi ariko iki kintu baracyifuza kandi nanone buriya ese perezida tuzabushyire ku note igo oya bakwiri note iyo ari yo yose bashyireho ifoto ya perezida yego kubera yuko uru Rwanda kuva rwahangwa nta wundi muntu wundi rwagize washoboye kurugirira kamaro nkawe rero bamushyize ku note babazamuye agaciro baba bakoze ikintu gikomeye kubera ko hari abana batoya bakeneye kuza mu bihe bisaza by'inyejana bya kera cyane bakwiriye kuzahora bibuka kuko ntabwo amateka yacu akwiriye kugenda sibangana ariko niba umuntu yakoze ibintu binini bikomeye ku rwego rw'isi gutya ushoboye gukora ibintu nk'ibi bihambaye beneri rwose ndayibwira ngo ndayisaba ngizabirebe ifate perezida wacu imushyire ku note kuko bizanatuma noneho n'ifaranga ryacu rihumanuka bakastati ikintu gikomeye kiraha muri uyu mujyi wa Kigali bakubaka ikintu kigaragaza oya si nibyo gusa urabyumva kiriya kibuga cya Bugesera n'icya Kanombe tugomba kuzacyandikaho Kagame Airport wa mugani reba tugize nka Bugesera tukandikaho Kagame Airport ibyo byaba ari ikintu buri muntu wese kuko n'isi na ryazanye impinduka mu isi reba abanyana igihugu cyo muri Afrika gishobora kwakira abaperezida abami bagera nko kuri 50 biba ari ibintu bikomeye yego rero urumva ahantu abo bantu bose baba baje mu gihugu gito nk'iki cyacu biba bisaba ko abayobozi bacu bakora akazi ariko natwe nk'abanyamasengesho nk'abantu bashyiriweho ku uburetse wenda umuntu gese ndi umunyapolitike nanjye sindiwe ngenda ndimo ndabivuga mu rwego rw'igihano kuko twebwe turi abantu turi abahanuzi kuri buri kintu bitewe n'impamvu z'Imana dukwiriye kuba turi abahanuzi bubaka igihugu ndetse tukubaka n'imitima y'abantu igana mu bwami bw'Imana abantu bakajya mu bwami tukamenya imbaraga Imana iba yagize yakoresheje kugira ngo icyo kintu kigerweho mbo
indishuro izindi shuro zose nagiye ntora natoraga nta kibazo wo gutora kuko noneho hari hagiye ibikorwa bitangiye kwigaragaza umuntu yabashije gukora ibyo abandi bana niwe gukora kuko Daniel we yigeze abivuga aravuga ngo nimba abantu bashaka kumenyekana no kuba abantu badasanzwe ngo nibakora ibyananiye abandi we rero yakuze ibintu bikomeye ndetse nanone bizakomeza kuvuga bizanabaho imyaka myinshi mu mitima no mu mitekerereze y'abatuye isi ntabwo navuga abanyarwanda yaravuze ngo abazi imana yabo bazakomera nibamara gukomera ngo bakore ibyubutwa before nebo sanserwi is being restored and restored yego ngo kandi bakore ibyubutwa abantu bazi igihugu cyabo bakaba bazi u Rwanda rwabo bakaba bazi agaciro kabo allons vos mes boss to pray to the week able force to pray on the race agaciro k'ingenzi bahite ibyo bakaba babizi bazagira gute bazakomera irembo ryera tv irembo ryera tv reka tubasuhuze shoti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana kandi tukomeza kubifuriza kugira ubuzima bwuzuye ndagira ngo nkubwire ngo icyo wavukiye kiruta cyane uko wavutse kandi ntugatere ubwoba nibyo uhura nabyo ntago bishobora gukuraho umugambi w'Imana ku buzima bwawe gira rero ubuzima bwuzuye tuguhaye kaze mu irembo irembo ni ryacu kandi ni ryanyu turi kumwe kandi n'umuhanuzi nk'uko mubizi mumaze no kumumenyera hano ku irembo ryera n'umuhanuzi Imana ikoresha n'umuhanuzi Imana yahaye umugisha n'umuhanuzi urimo amavuta y'Imana kandi n'imbaraga z'Imana zikorera muri we maze kwakira ubuhamya bweshe bw'abantu asengera ariko uretse nubwo buhamya nange hari ubwo nzi wabanye n'Imana mu gihe gikomeye kandi Imana ikomeza kugenda ikorana nawe ndagira ngo nubundi rero musuhuze abantu bakurikiye irembo ryera mbere yuko ndibuze kubabwira ngo babe hafi begere hafi ubundi tuganire tugiye kwinjira muri cya kiganiro imboni y'umuhanuzi karibu no mugisha nanone ngize wo kuba Imana inyemereye kugera hano ku irembo ryera ndabishimira Imana Imana ibahe umugisha namwe abakunzi b'irembo ryera ndabasuhuje hari abanyandikiye bari hirya no hino Imana ibahe umugisha mwese asante sana mwirembo ryera rero turagukunda ariko kuri mikoro ni Cyprien Hakizimana nkuko muri kubyumva hanyuma tukaturi kumwe na prophète Enoch umugabo wabaye inshuti n'Imana kera ngo abana n'Imana imyaka magana ngahe 365 ese ibyo zina n'iryo bakubatije bo ubundi iri zina ntabwo ari zina niswe n'ababyeyi banjye ababyeyi hari iryo bari barampitiyemo kera ariko ngitangira kuganira n'Imana Imana tugihura tutangira kuganira no gukorana Imana yahise imbwira ko iryo zina ababyeyi banyise ngomba kurihindura noneho nkitwa ibyayo ryaririmo karande iryo zina nta karande ryari rifite ariko nanone hari n'abantu bitwa amazina akaba Ari karande akabananiza iryo zina rero ntago ryari zina rifite wenda karande babundi bari baranyise Joel ariko Imana dutangiye kuganira irambwira ngo reka ibya Joel urenoke kuko ndashaka kugendana nawe no gukorana nawe kuko nabanye n'uwa mbere nawe tugiye gukorana ndavana Imana ihimbazwe sinarinze noke sinarinze ngo bivuga iki sinarinze ngo noke wenda se ibintu ntabyo narinze ariko Imana arambiye ngo ugomba kwitwa Enoke ukazabatizwa kuri iryo zina Enoke sibo mana nuko iryo zina nuko Imana arizanye mbwira ababyeyi rero ko Imana yambwiye ko hari izina rindi yampaye yego iryo rindi bari baranshyizeho bagomba kugira ute kuryigumanira nuko ya reka mudushyira imbere y'Imana hanyuma dukomeze tuganira n'abakurikiye irembo ryera mana data wa twese mwiza mana ishobora byose Yesu turagushimiye I believe for me on precious seed with more your prayer to the rest died
turashimira kwera kwawe, turashimira gukora kwawe no gukomera, turagushimiye uyu mwanya mwiza utanze mwami kugira ngo tuganirize ubwoko bwawe kandi o blessed and said reka buri wese afashwe kandi abari hirya no hino mu mpande enye z'isi mwami Yesu Kristo mu bihugu binyuranye reka buri muntu wese mwami wumva iki kiganiro agire mwami Yesu Kristo imbaraga agire inkomezi kandi buri wese yaguke mu mwuka we kandi buri wese agire gusobanukirwa no kumenya ubushake bwawe urakoze kuje kudushyigikira no kubana natwe muri uyu mwanya kubera ko turi hano kugira ngo duheshe izina ryawe icyubahiro mu izina rya Yesu amen amen murakoze cyane abadukurikiye bakurikiye nyine irembo ryera mu kiganiro imboni y'umuhanuzi ya chogamo turayesu chogamo yarangiye nama chogamo yarangiye kandi yagenze neza yagenze neza njaho nanyuze hose aho natambukaga hirya no hino mbona imihanda imwe n'imwe ifunze ahindi bamukandikanya bakayifungura nabonye nta kibazo aho nanyuze hose chogamo narimo ntambuka nyine mu murwa ngenda nsenga nirukana ibitekerezo bya satani kuko buri ibitekerezo bya satani ntago twamubona yaje mu buryo bundi ahubwo tumubona yaje mu bantu ego kuko hari abantu baba bafite imitekerereze inaniwe rero urumva chogamo irimo iraba narimo ntambuka mu mugi cyane hantu hose ndimo ntambukayo nsenga ndi mu masengesho buri hari ibihengera imana ikambira ute aho gufata amajoro atatu ujura rugenda uzenguruka usengera iki gihugu ibyo nkabikora ibyo kabisa wara ugurwa na warimo ucunga umutekano mu mwuka narindi umutekano ukomeye mu mwuka ndi munsaba imana kuko buriya cyari ikintu gikomeye u Rwanda rwamaze kugira ku rwego n'abantu bose batuye mu isi bakagombye kumenya ko kuko u Rwanda rufite imana buriya ni igitangaza gikomeye kubona igihugu cyo muri Afurika gishobora kwakira abaperezida abami bagera nko kuri 50 biba ari ibintu bikomeye ego rero urumva ahantu abo bantu bose baba baje mu gihugu gito nk'iki cyacu biba bisaba ko abayobozi bacu bakora akazi ariko natwe nk'abanyamasengesho nk'abantu bashyiriweho kuba barinzi b'inkiki mu buryo bw'amasengesho ko tuba tugomba kuba amaso kuko aba hari n'ishyari buriya n'ishyari riba rihari sipire n'ishyari riba rihari bene data buriya uko ugenda uzamuka niko ugomba kugenda ugwiza n'abanzi kandi maze igihe mbivuga abanzi kubagira burya biba ari ibintu byiza nanone bidufasha abanzi baradufasha cyane u Rwanda rugira abanzi se benshi ntabwo u Rwanda rwabura abanzi baruzize iki se mbo igihugu cyose cyangwa se umuntu wese uri kuzamuka uri kuva ku rwego akagira ku rundi rwego narimo mbivuga biba ari nk'itegeko guhita agira abanzi mbo icya mbere abo banzi babaho ku mpamvu nyinshi hari abantu bo baba bahari bo bacunganye no guhora babona wowe uri hasi bakavani nabe hasi ab'umugaragu noneho rero iyo babonye wazamutse hari urundi rwego wazamutseho byanze bikunze urumva uba wabaruse gute se bataguhagurukira noneho kandi nk'u Rwanda nk'ubu rwo kugira abanzi reba tumaze imyaka ntabwo iraye ba 30 gusohotse mu bibazo noneho rero kubona hari nk'ibihugu bimaze imyaka rwabunga ruraho ngaho rutarigera na rimwe rwakira abantu bangana gutya u Rwanda rwakiriye ubwo se urumva ishyari ryabura kandi nanone kuva na mbere hose buriya ibyiza byose buri igiti cyose kiriho amatunda yeze ntago cyaburamo imijugujugu yego ariko u Rwanda nyine ruberewe maso n'abanyarwanda ndashaka kugira ngo abatwumva badukurikire n'umwanzi w'u Rwanda asubiza amerwe mu isi hari imbaraga zirinze iki gihugu umwanzi w'u Rwanda hari amasezerano arinze iki gihugu hari imbaraga kandi tunashimire n'abaturage b'igihugu ko bamaze gusobanuka bamaze kumva agaciro ko kuba ufite igihugu uziko buriya ntabwo mpora mbivuga
abanyarwanda ndatekereza bara ahantu henshi ku isi isi yose ndatekereza ko ibi twabigarutseho mu gihe cyashize Bria abanyarwanda n'abanyamahirwe cyane abanyarwanda muri abanyamahirwe cyane kubera ko Imana yabavuzeho kuva na mbere hose kandi buriya yubireba usanga n'umupagani abapagani reka mbavuge barahe usanga n'umupagani w'umunyarwanda abafite ibitekerezo by'Imana yizera Imana avuga kuti Imana ndabise ko ihari umva rero ibintu biba byarageze ku rwego aho Imana y'ubwayo ibishobora noneho kuguma gukorera muri iki kirere iby'imbaraga n'iby'ubutware na mbere hose urabizi ko hari imigani bacaga kera ndi umwana mutoya basogokuru bane nayo mbumva bavuga ngo Imana yirirwa ahandi ariko igahita iza he mu Rwanda igahita itaha mu Rwanda ikararya mu Rwanda kandi ahantu umuntu arara arahuba ahantu umuntu arara biba ari itegeko kuhubaha kubera ko aho haba habitse ibintu byinshi ku buzima bwawe haba hasobanuye ibintu bitandukanye kuri wowe ndetse n'abandi bantu baraho ngaho tugaruke kuri icyo abantu u Rwanda nyine ni igihugu kigirirwa ishyari kuko ndeka mvuge ngo turatungurana cyane ariko kandi gutungurana kwacu ni mu masezerano y'Imana kandi nta muntu urwanya amasezerano y'Imana ngo abeho n'umuntu wese utekereza kuba yarwanya u Rwanda azabanza amenye icyo Imana iruvugaho ni ukuvuga Imana ivuga ibintu bikomeye mu gihugu mu by'ukuri cogamo yenda kuba wabonaga igicu kimeze gite ntagubona ko ntagubona ko ibiro byanjye byagabanutseho gatoya bora nari ndi mu masengesho kandi narabivuze namaze amezi agera muri atandatu ndi musenga ubu kandi n'ubu nanone nyarimo ndacyari mu masengesho ko hari ibintu tugikeneye kubona n'ubundi Imana ikomeza kugira ute gukora buriya coga muyenda kuba ntago byari byoroshye yego ntago byari byoroshye wabonaga abantu benshi basa naho bari mu kintu cy'umwuka w'ubwoba no kwibaza ntese abashyitsi bari ku rwego nk'uru bangana gutya aba perezida barenga 50 bashobora kuza mu Rwanda Rwanda ruri muri Afurika igihugu gitoya ariko nanone gifite imbaraga ndetse kinaprotejwe cyane n'imbaraga zikomeza ubumana nyine wabonaga abantu benshi bafite ikibazo bavuga uti wapi ntago izaba ariko twe twari tubizi ko tugomba kurwana nabo badayimoni barwanya iyo gahunda y'Imana oya hari n'abantu bagiye baboneye inama isobetswe ngo bagakoma amashyi bakavuga atawa kubera iki abo ni abantu abo nkunda kubagarukaho cyane bene abo bantu ni abantu baba bafite ya mitekerereze ishingiye ku badayimoni cyangwa ishingiye ku buhenzi bw'abadayimoni bwa Satani kubera ko abantu iteka bari mu ruhande rwa Satani ntago bashobora kubona ibintu kimwe nuko abantu bera b'Imana babireba ntibiba bishoboka kubera ko ibyiza byose bashobora kubirebera mu kibi bagahaguruka bakavuga uti ibi bintu ntago bikwiriye u Rwanda ariko Imana ikabikora kuko hari icyo yavuze kuri iki gihugu kubera iyihe mpamvu abanyarwanda dufite amasezerano akomeye murambivuga ko uru Rwanda naho rutandukanye na Isiraheli yego iyi ni Isiraheli yo muri Afurika ariko ndashaka kukubwira ko inyenyeri ikomeye mu Rwanda irahari mbo kandi abantu badafite amaso yo kureba mu buryo bw'umwuka bo ntago bashobora kuyibona nyine n'abantu baba bakiri muri analoge mu byahise bakiri ahahise bakiri mu byahahise badashobora kureba ngo turagana he dufite iyihe ntumbero kuki abantu tuvuga iyo tuvuga u Rwanda tuba tuvuze umuyobozi warwo niki gituma abantu ba ubona bagirira perezida wacu ishyari buriya umuntu wese uriho ku isi nyine abagomba guhora afite intambara zishingiye mu buryo butatu abagomba kuba afite abantu
bariho bamukunda bategetswe kurwana intambara ze kuko umuntu ugukunda agukunda nibyawe byose ubufite imbaraga ubutazifite abakwemera noneho kandi nge mu mahame yanjye mu mitekerereze yanjye nk'umukozi w'Imana Prophète Noke iyo mbireba cyangwa se mu buryo ndebamo ibintu muri iki gihe cyano ukugenda ukomera nka perezida wacu perezida Paul Kagame ntabwo ari umuntu usanzwe warabibonye ko n'ubwami bw'abongereza bwazanye inkoni urava nituyobore no kuvuga ngo byarenze bya Afrika byageze ahantu ku rwego rukomeye bya ari ku rwego rw'isi noneho kandi ni no munyabwenge cyane kandi afite ubwenge bw'Imana ngira ukindi ikintu gituma perezida wacu bamugirira ishyari nuko yakoze ibyaba ibyo abantu bananiwe kuba bakora ibyo bananiwe yarabikoze we yarabikoze no bakavuga bati ni iki gituma no intege nke zacu arazitwikuruye buriya iyo umuntu yabashije gukora ibyo abandi bananiwe gukora kuko Daniel we yigeze abivuga aravuga ngo nimba abantu bashaka kumenyekana no kuba abantu badasanzwe ngo nibakora ibyananiye abandi we rero yakuze ibintu bikomeye ndetse nanone bizakomeza kuvuga bizanabaho imyaka myinshi mu mitima no mu mitekerereze y'abatuye isi ntabwo navuga abanyarwanda yaravuze ngo abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera ngo bakore ibyubutwa before ne bosan servi is being restored and restored yego ngo kandi bakore ibyubutwa abantu bazi igihugu cyabo bakaba bazi u Rwanda rwabo bakaba bazi agaciro kabo allons vos mes boss to pray to the week able force to pray on the race agaciro k'ingenzi bahita ibyo bakaba babizi bazagira gute bazakomera bazakomera kuko bavuye muri analoge binjira muri digital barenze ibintu biraho bishaje by'imitekerereze ishaje y'umwijima barangije bamenya ngo aya mahirwe ubundi ntubona aya mahirwe wambaye kirezi ntamenya ko cyane aya mahirwe abanyarwanda dufite mu binyejana bizaza abantu bazajya bagaruka inyuma bajye kuyareba ndetse wamaze kubibona ko ubu nta nubwo perezida wacu mbona yakagombye kuyobora u Rwanda gusa yakagombye kuyobora nk'igihugu kinini nk'Amerika cyangwa se nk'igihugu gikomeye nka Burayi ariko ubwo ziburiya ari ikintu gikomeye niba perezida wacu yarashoboye gufata buriya abanyarwanda bari complique cyane abanyarwanda buriya nanone urundi ruhande bafite bakunze kugira imitwe ikomeye urundi ruhande ariko noneho yurebye uburyo yashoboye gufata u Rwanda n'abanyarwanda agashyira buri muntu wese ku murongo bona ko aho umunyarwanda hose agiye no ku isi mu bindi bihugu usanga nyine bari umuntu nyine ni umuntu wa perezida icyo wenda navuga tutuvuga ku mboni y'umuhanuzi turi buze no kugenda tunakomezaho ni ukuvuga hari agaciro k'umunyarwanda yubatse kandi ibyo byose byakozwe na perezida wacu ibyo byose wumva ngo umunyarwanda araha yego umunyarwanda usanga ahantu hose ageze agirirwa icyizere ariko nanone mu banyarwanda perezida ari ikintu yakoze gikomeye burayo mu migani hari ijambo Salomo yanditse mu migani 3000 yaciye yageze haravuga ngo umuntu ugendana n'abanyabwenge ngo azaba umunyabwenge nawe ngo ariko ngo mugenzi w'abapfu ngo we azabihanirwa nuko uvuga ngo amahirwe menshi abanyarwanda baronse muri bibi ni uburyo Imana yaduhaye umuyobozi mwiza kandi noneho w'umunyabwenge nibyo narimo nkubwira ufite ubwenge bw'Imana ufite ibitekerezo by'Imana muri we ndetse kandi n'urundi ruhande w'umunyamahoro
Yeah. Amen. Amen. Ariko reka ngaruke kuri kuzindi impande. Iyo tuvuze neza umubyeyi wacu, perezida wacu cyangwa abantu iyo tuvuze neza urwanda. Kuki baturwanya batari. Ariko abantu bahita bavuga ati umva. Tibariya ibi nibi. Ariko reka nkubwire. Ariko si wavukira mu rugo. Urumva? Reka nkubwire. Nta umuntu wese utaza agaciro uta uwambaye ikirezi ntabwo amenya ko kera ntamenya ko kera buriya abantu benshi baba bamwe wenda badakunda kuza nko mu Rwanda wenda bagiye nka mbere iyo babwiye mu Rwanda arakubwira ati aza kare bakabona imihanda igerekeranye akaza akabona amataje akaza akabona amashuri akaza akabona ibitaro uhita uvuga ati uyu mugabo perezida yarashoboye nushaka kubimenya uzageza Nyaruguru yego ugende urebe za kaburembo zihari ugende za ubunyambiri umanuka ubufundo manuka ku bweyeye zakeyeye hariya hose mu gisakura manuka hirya za rutsiro hose manuka hirya reba hose urahagira ukibaza ntese urebe imbaraga zikoresheje ya hano aha ngaha za aho bita za gisanze ubwo ni muri nuzuvuye muri za umanutse butare ngo umanutse ujya mu karere ka gisagara oya ariko zipirie tutagiye kure abantu n'ukuri nibaje bemera mbo ndabizi neza ndabivuze uko umuntu akomera niko agwiza abanzi ariko noneho abanzi tubigiraho ikintu gikomeye nkora mbivuga tubigiraho iby'inshuti zidashobora kutwereka kandi nanone iyo umuntu yagize abanzi ntabwo ugomba kujya kure y'abanzi bawe ubacungira hafi kugira ngo strategi zose bategura zo kukurwanya ukaburi imbere yabo intambwe nyinshi ibyo rero nicyo kintu gikomeye ni imbaraga nanone z'Imana zikomeje kurinda igihugu cyacu ziri kuri iki gihugu ziri ku banyarwanda ziri ku muyobozi wacu ibyo nibyo bituma umunsi ku wundi nta muntu n'umwe uzongera kuza gusenya ibi bikorwa reka wenda tugenda tunakomeza 2023 twagiye mu matora njya gusenga 2023 usiko mbyibuka nange nari mu masengesho uko cyo gihe nari ndagiye gusenga naragiye gusenga muri 2023 nari ndi mu masengesho hano muri muryo njya no muri rujyo muri rujyo urahazi naragiye gusenga urumva abantu bari hariho abantu ne bari kwiyamamaza gutorwa ari abantu benshi bagize ariko mbwira Imana ndabwira Imana ndashaka ko ijwi ryanjye ndapfa ubusa ijwi ubwo ni ugutora umuntu ugiye gutora kandi hari abantu benshi barimo biyamamaza rwose urimo urabyumva unyibukije naho igeze ninjoro ndarota urarota mbona marayika afashe igikumwe arakijyanye yanyura kuri ya mafoto yose mbega hari ibintu byinshi hari abari bafite ibiti by'imivumu hari abatandukanye bose bashaka kugira ariko mbwira Imana ni Imana niba hari ikintu cyambabaza ni ugutora umuntu ntashyike inibyantera igikomere kirenze ni ukuvuga ngo wasabye Imana kukurinda umunyantege kurinda umunyantege kuko buriya abantu benshi muri birabi ntabwo byari byoshye ingaruka ya mbere yo gutora umuntu utari buze ugira umumaro uhora n'igikomere n'ipfunwe rya hatari ugahora wibwira ko uyu muntu natoye gute yansebeje atashoboye gutsinda noneho ndangije mbona marayika ariko se buriya hari undi muntu birabihe ndabikaho igikumwe ntora perezida wa repubulika noneho nanjye sigara mvuze niba ntavangiwe ni uko nubone babaruye amajwi nkabona aratowe ngiye kubona mbonaho ko perezida aratowe arashyitse mpita mbona ko Imana yagushyigikiye kandi noneho ibyo yakweretse ariko kujyana ukagenda ikajyana ikiganza cyawe ugatoraho yakweretse
none ubona koko ubuhanuzi mbuvuze hashize imyaka myinshi ntago nje sinjya pfa kuvuga 2023 urumva kugera none imyaka myinshi dutoyemo n'inshuro nyinshi dutoyemo inshuro nyinshi ariko imana yarakoze yaduhaye perezida mwiza ariko mu byukuri abantu nibabimenye uburetse wenda umuntu nje sende umunya politike nange sindiwe sindaze no genda ndimo ndavuga mu rwego rw'igihanuzi kuko twebwe turabantu tukubuga kuri buri kintu bitewe n'impamvu z'Imana dukwiriye kuba turabantu nuzi bubaka igihugu igihugu ndetse tukubaka n'imitima y'abantu igana mu bwami bw'Imana abantu bakaje mu bwami tukamenya imbaraga Imana iba yagize yakoresheje kugira ngo icyo kintu kigerweho mbo indishuro izindi shuro zose nagiye ntora natoraga nta kibazo wo gutora kuko noneho hari hagiye ibikorwa bitangiye kwigaragaza bari barasobanukiye bari baramaze kumenya neza no kubona ishusho ndetse y'umuntu Imana iduhaye kandi numva rwose perezida wacu akwiriye kutuyobora kugera imyaka myinshi cyane ntabwo ibyo ngo byari byatukiye tukimusaba atayoboye twe yayobora abandi nicyabereyeho kandi biri mu nshingano zari wazira kagubwira wewe wari umwana ukavukuza ukagira gutyo kamu oya ntabwo nitukibimusaba ibyo ngibi nibyi yarabyitangiye none se ubwo umuntu yakwemera kujya ku rugamba rw'umuheto akemera kuba yakwemera kuba hamaraso akabima kuyobora ntibishoboka ngenda mukunda sindabonana nawe sindagira n'amahirwe yo kubonana nawe ariko icyo narishatse kuvuga ni iki iteka iyo tugiye kugera ku bintu bikomeye kandi byiza tugira abanzi bahaguruka bakorerwamo n'izindi mbaraga ariko zitadushakira ibyiza hari n'abantu baba bashobora kuba baba mu gihugu akakumva ati nibyo bagakunda kugira ariko niba hari ikintu cya mbere ingaruka mbi za mbere zibaho ni ukutamenya umugambi Imana ifite ku gihugu mbo wabonye yuko nk'ubu ujye warimo mukanya arimo mbaza ngo mbese nka perezida wacu urabona urwego Imana imushizeho ni urwego rukomeye kandi ya Imana ari yari yabigambiriye na mbere hose kuri we no mu bihe bya kera tutaranamubona Imana ari yarabiteguye ni ibintu biri muri byari muri plan y'Imana twarimo wari mumbaza ngo mbese abanzi wabonye yuko hari abantu benshi bahoraho buri munsi nta na rimwe kandi ari yamamaza ngo hahure n'abandi biyamamaza ariko baba baje kugwiza umurongo impamvu bivuze gutyo mu byukuri reka oya ariko nanone oya uvuga ngo ariko nanone tuvugisha ukuri twebwe turimo turaganira twigarukira no muri bibiliya no muri bibiliya reka wambwira ngo uje kwiyamamaza perezida Kagame ahagaza nawe uhagaza afite ibikorwa arerekana ibyo yakoze oya ni Imana ubwayo abo bose barabizi ko Imana ubwayo ikimushyigikiye ihagararanye nawe kandi abagome nta nicyo batagerageje gukora ibitaro yarabitanze amashuri yarayatanze imihanda arayiharura atuza abantu neza mu by'ukuri mbwira none giringa nicyo atakoze noneho wambwira ubwo wazivuga kuzakora iki uzakora iki nirezezerano wabonye uriya muhanda wa Kicukiro uri munsi n'ibiri hejuru hari ibintu byamaze kugaragara bikomeye kandi bene data bavandimwe inshuti z'umusaraba ndacyabasaba umunsi ku wundi guhora mushimira Imana kubw'umuyobozi wacu Imana yaduhaye hari abantu benshi ku isi bamukeneye bifuza umuyobozi nkawe ariko noneho buriya dukwiriye guhora dushimira Imana njye bicyo nshinzwe ni ukumusengera buri munsi kuko buriya mu masengesho yanjye ntabwo nshobora kwibagirwa umuyobozi w'igihugu kuko aba afite inshingano zikomeye buriya amasengesho ananiza imigambi y'abanzi afata mpiri buri mugambi wose w'umubisha kuko hari ibintu satani we yanga ibyiza kandi byamaze kugaragara ko u Rwanda nyine mu by'ukuri rufite Imana kandi rufite Imana ndetse kandi
imana nanone twakomeje kugira no gushobora kugira umuyobozi utuma dushyira hamwe abantu bose bagasenyera iki umugozi umwe none hakavaho havuyeho buri kintu cyose cyarwaserera usanga buri muntu wese hari uburyo imitekerereze ye iri ku murongo muri bibi ubona ko rero hari ikintu cyabayeho kuko imitima y'abantu hari uburyo yagiye yomorwa bishingiye ku kuba dufite iki ubuyobozi bwiza buriya nta nubwo buriya ari bari perezida gusa utuma igihugu gishobora kugenda neza gutya nabo bakorana buriya uburiya ufite abantu mukorana batari strong batari beza buriya igihugu kigira ikibazo buriya mu byukuri umukinnyi umwe ntagira ikipe ntago nyine bitende birumvikana kugira ngo igitego kiboneke uretse ko gusa narimo mbikubwira ko muri ya myaka 2000 ishize narimo mbikubwira reka mbigarukeho u Rwanda rwagize abayobozi babiri bakomeye uwa mbere naramukubwiye nakubwiye ko ari rudahigwa mutara wa gatatu ari igihe kimwe ababiligi bo bari bamusabye ikintu gikomeye baramubwira uti we ngwino ufata u Rwanda urushyire mu maboko yacu afata igihe cyo kujya gutekereza no kwiga no kugira imitekerereze ikomeye no gusenga arangije aje bo bari biteze ku Rwanda giye kurushyira mu maboko yabo ahita avuga ngo hoya ntago ndushyise mu maboko yanyu ndushyize mu maboko ya Kristo Yesu umwami amina arushyira mu maboko ya Kristo umwami bituma u Rwanda rutandukana n'imivumo inyuranye ndetse binatuma noneho n'ubu uyu munsi birimo biragaragara ko Kristo n'Imana Data na Mwuka Wera hano muri iki gihugu bagomba gukomeza kuhakorera imirimo igizute ikomeye rero n'umugisha ukomeye kuko dufite perezida Imana yari yarateguye na mbere ndetse kandi ko Imana yari yarateguye ko agomba kuzaza akayobora iki gihugu ndetse ibihe byinshi hanyuma abantu twese turi hano cyangwa n'abandi bari hirya no hino bakabiraho kuguma bashimira Imana bakajya bashimira Imana gusa ko Imana ibyo yagivuga ibyo yagikora byose igende bikora neza oya rero ikintu cy'ambere amahirwe dufite nuko abantu ko imyaka izaje igende ishira ariko abantu bagenda basobanukirwa ariko Cyprien uziko nanone mbona ko twagize ikibazo kindi gikomeye mbona ari ibintu wenda nabitangaho ibitekerezo hari ibintu dukwiriye gukora tugifite uburyo abantu benshi bakunda kuvuga ibyiza by'abantu barapfuye njewe nta mwanya mfite wo kuzavuga ibyiza by'abantu baramaze gupfa nje nzavuga ibyiza by'abantu bakiriho niba ari abantu nshima cyangwa mbona ko ari abantu b'intwari bakoze ibintu bikomeye mvuga uta abantu bakoze ibintu biremereye uziko warabirebye ujye ukunda kureba amafaranga y'amadolari buriya nkunda amafaranga y'amadolari cyane mbo uziko kuva ku idolari 100 ry'abanyamerika kugira ku idolari rimwe ryaho handitswe ijambo rikomeye kuri buri dolari baranditse baravuga ngo in God we trust twizerera hehe mu mana ayo ni amafaranga y'iki y'abanyamerika ari nayo mpamvu yubireba usanga nk'iryo faranga riratwaye isi uyu munsi ritwaye isi ariko bishingiye kuki bishingiye kuko ni ukuvuga ngo abanyamerika bo baricaye basanga ko badakwiriye gukura Imana mu by'ubutunzi bwa ubwo bugomba kuyicaza kuri buri kimwe iyo mbireba mbona ko nk'ubu ngubu uzarebe ku mafaranga yacu ku mafaranga yacu hano buri note yose usanga ko hariho nk'ijambo rivuga ngo uzi uzafatwa yiganira ino inote uzigana inote ngazahanwa n'iki n'amategeko ariko nkibaza nka beneri iyo ntabwo ibizi neza ko niyo batari kubyandikaho niyo bari kwandika ko Yesu wenda agira neza bisanzwe niyo batagira n'icyo bandika ntibari babizi ko uwafatwa wese yigana ko itegeko rimuhana ndashaka kuvuga iki rero ndashaka kuvuga yuko nshingiye ku bintu perezida wacu Paul Kagame yakoze kuri iki gihugu bitigeze binakorwa n'undi muntu wese kuva u Rwanda rwa bakagombye no kumushyira ku inote bakavuga uti nguyu umuntu watumye niba u Rwanda rugira agaciro rukavaho igitutsi n'igisuzuguriro bagafata nk'ifoto
bagafata ifoto bagashyira ku note ku buryo n'abantu bose bo mu binyejana bizaza turi mu kinyejana cya 2021 urabona nk'umuntu uzavuka nko mu kinyejana wenda cya 30 cyangwa cya 40 abo bose bakagombye kuzavuka ariko bakajya bahora bareba bafata no ku mafaranga bakamenya ngo uyu muyobozi yakoze ikintu gikomeye yakuye u Rwanda mu mwijima arushyira mu mucyo buriya abantu benshi ariko iki kintu baracyifuza iki kintu baracyifuza kandi nanone buriya ese perezida tuzabushyira ku note ego oya bakwiri note yari yo yose iyo ari yo yose bashyireho ifoto ya perezida eh ego kubera yuko uru Rwanda kuva rwahangwa nta wundi muntu wundi rwagize washoboye kurugirira kamaro nkawe rero bamushyize ku note babazamuye agaciro bakoze ikintu gikomeye kubera ko hari abana batoya bakeneye kuza mu bihe bisaza mu binyejana bya kera cyane bakwiriye kuzahora bibuka kuko ntabwo amateka yaca kwiriye kugenda sibangana ariko niba umuntu yakoze ibintu binini bikomeye ku rwego rw'isi gutya ushoboye gukora ibintu nk'ibi bihambaye BNL rwose ndayibwira ngo ndayisaba ngizabirebe ifate perezida wacu imushyire ku note kuko bizanatuma noneho ni faranga ryacu rihumanuka kukureje uyu bireba bizatuma rihumanuka bitume no buri muntu wese byoroshye kuguma gumana imigisha bituma ndibujye hajya kureba ku idolari ari ifoto y'umuntu ku madolari burya haba harimo amafoto kandi burya no mu bihugu byinshi byagiye bigira abantu bagiye bakora ibintu by'indashyikirwa abo bantu bagiye babarinda bakabashyira ku manote nko muri Kenya ibihe bya kera bari bafiteho undi muntu buriya ari ibintu abantu bakwiriye kureba bakabyitaho cyangwa se bakazanamwubakira na ntuza bakwiriye kumushyira ku note bakwiriye kubaka stati ikintu gikomeye kiraha muri uyu mujyi wa Kigali bakubaka ikintu kigaragaza oya si nibyo gusa urabyumva kiriya kibuga cya Bugesera ni cya Kanombe tugomba kuzacyandikaho Kagame Airport wa mugani reba tugize nka Bugesera tukandikaho Kagame Airport ibyo byaba ari ikintu buri muntu wese kuko n'isi na ryazanye impinduka mwisi reba abanyarwanda mukwiriye guhora mushimira Imana nuko abanyarwanda bantu benshi ntabwo abanyarwanda benshi twese uko duhari nge sinaba perezida icyo ni kimwe nge ndu mu profete nshinzwe gusengera iki gihugu nshinzwe gusengera abanyarwanda abantu batandukanye aho bari mu isi hose abantu bose batandukanye biri kubasengera ariko none iki abantu batarashobora kumva ntaga abantu bose bavukiye kuyobora ariko niba tugize umuyobozi mwiza ku rugero nka perezida wacu Paul Kagame isi yose ishobora ivuga uti niwe uyu muntu kuko n'umunyakuri abanyarwanda natwe ubwacu twakagombye kwicara tugatekereza ariko se kuki umuntu ariko nge niba GBNL kuki itarabona icyo kintu none se umuyobozi wa BNL we burawe ntababyereko nge rwose umuyobozi wa BNL ndamusabye nashake ifoto ya perezida wacu ashyire ku note kuko amafaranga azaba humanutse ego erekasira kandi koko na humadura amafaranga y'amafaranga y'u Rwanda ubukire buzaba humana buri muntu wese bizaba byoroshye ko noneho nta muntu wajima kuko ibi ni ibintu abantu bakwiriye kumva kandi ndabizi neza ko dufite ibitekerezo by'Imana ariko dukwiriye guhora kwita cyane ku mirimo Imana yagiye ikora nabi Imana ishobora gukoresha kugira ngo dukomeze kuguma duhagaze dushimira iki izina ry'Imana by'umwihariko n'ibintu bigaragara biranazwe ndabizi neza uru Rwanda rufite amahoro y'ibihe binini amahoro azagenda akagira mu myaka 70 mu myaka 100 ngahe mu myaka 70 ubwo n'ibinyeshana bingahe ibinyeshana 70 ubwo abafite umutima mubi baragira ngo uhanuye ibinyoma oya buriya ubuhanuzi ni ikintu gikomeye ubuhanuzi twe duhanura ntabwo duhanura ubuhanuzi kugira ngo abantu babwemere gusa
bakagombye no kugira iyo mitekerereze yabo ariko ntabwo babikuraho gahunda y'Imana nuko Imana yubwayo yatweretse ibintu bizabihagararaho ikabirinda kuko Imana ifite imbaraga nyinshi zo gukomeza kurinda u Rwanda ibihe n'ibihe ibyo binyeshana birindwi byose u Rwanda rukaguma kugira ute gukomeza gutera imbere ruti rudakomeza kuguma mu buzima bwo gutangira kuko ubuzima bwo gutangira bagararangiye twamaze kwinjira noneho mu bihe byo kubaka ibintu binini kandi byubakiwe kuri nde ari nyakubahwa wacu Perezida wa Repubulika utangije uwo musingi rero ubwo urumva mu bihe bizaza twe tuzaba tutakiriho kandi umuhanuzi ntabwo ahanura ibyo kuba ariho gusa ahubwo dufite guhanura nje mfite uhanuzi Imana ya igenda impa cyangwa iri kugenda impishurira nzavuga mu bihe bizaza buzagera ku myaka 600 uri bazi cyo kintu buzagera ku myaka 1000 uribaza ubwo rero ni ibintu biba bikomeye ubwo rero narimo nkubwira ku binyejana birindwi bizakurikiraho ariko kuri ubu beneri rwose mugerageze murebe inote yanyu ukuntu muzayihindura kuko urumva ni ikibazo icyo kintu turaza gushaka kuriye beneri atubwire ko icyo kintu akwiriye kugikora icyo kintu kirakwiriye rwose ego numva rero nubundi mu busanzwe ari ikintu gikomeye Imana irimo irambwira Imana irimo irambwira ko hari abantu ivuye amara barwaye amara abo bantu mbonye Imana yohereza bamarayika bo kubavura amen mbonye abantu basa naho bafashwe ni ndwara zituma bo ubwabo ba badasinzira mbonye abo bantu Imana ibiyereka ari nabantu nanone ndimo mbona bafite ibibazo bya paralisi bazingamishijwe n'ibintu bya paralisi ari ibintu ariko nanone byaturutse ku bintu by'imbaraga mbi abo bantu Imana igiye kubakiza hari nabantu nanone bambo ndimo mbona bararabarira bakararabarira bakiyorosa amarira bakayabyukana pa kubera umubabaro kubera n'intambara nyinshi mugenda munyuramo ndabona hari Imana yohereza abamarayika bo kuza kubagirira neza dufite ibintu byinshi byo kuvuga ariko numva twasengera abantu twasenga tugasengera ndagira ngo ntabwo turi bugende tudashyizeho urubibi bo kuko urubi shaka ko twubaka urabona nka Kongo hari ikibazo gikomeye kuri yo urabona aba bantu bavuge ururimi rw'ikinyarwanda bari muri Kongo cyangwa se bagenda barenganyirizwa muri Kongo igihe kigiye kugira ngo baronke ubwigenge bwabo muri gahunda y'Imana ibyo Imana amaze kubingaragariza ko abo bantu Imana igiye kubashyiriraho uburyo bwo kuzaba bakazagira ubwigenge bakaba abantu nyine batekanye abari mu mahanga yose bakashobora kongera kugaruka bakagishobora kugaruka bakicara mu bice byabo kandi birimo iki mamahoro kuko hagiye kuzabaho igihe Kongo izacikemo ibice ibyo bihe bizabaho abantu muzabibona ntabwo ari kera bizanaba bizaba aho rero azaba hariho gahunda yo kugira ngo aba bantu Kongo mu busanzwe nyine igihe kizagera icikemo ibice ariko bari abantu bavuga ururimi nyine rw'ikinyarwanda bakomeje kuba nk'aho ari impunzi kandi ari abantu bafite igihugu cyabo Imana hari uburyo abo bantu yabatekerejeho noneho kandi hari uburyo Imana igiye kubashyira mu mahoro noneho bitume abagiye guhera ishyanga hose igihe kizagera bose bagaruke noneho bafite iki umutekano muri make rero dufite ibintu byinshi byo gusobanurira isi byo kubwira abantu bihishwe mu mwuka abantu bakwiriye kumenya kandi nanone ikindi dukomeza gusobanura nuko Imana ibereye maso igihugu cyacu nanone cy'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange aho bari hose ku isi ndimo ndumva Imana imbwira ngo hari imbaraga z'ubumenyi n'ubwenge budasanzwe Imana igiye kohereza kuri burumwe numva rero twasenga Imana tutizimbye amagambo ko buriya ikikomeye ni message kandi buriya wi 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 abantu wi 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 wi
hari ibintu abantu bakwiriye guhora bibuka cyangwa bakwiriye guhora bareba mu gihe bagifite amahirwe yo gukomeza kubibona bakabishimira iki Imana niba rya bagahaga ntibazibagirwe gukora ubushake bw'Imana no gukomeza kuyihimbaza bene data bavandimwe inshuti z'umusaraba ndabasaba nsoje mbasaba gukomeza gusenga gukomeza kwegera Imana kuko hari amakuru menshi ahishwe mu kirere cy'umwuka tuzagarukaho mu gihe kiri imbere tugasobanura Imana ishimwe ndumva wasenga kwasenga Imana Mana data batwese mwiza mana ishobora byose mana ikiranuka turagushimiye kubera ubuntu bwawe n'imbabazi zawe n'urukundo rwawe mwese na rya Yesu umwami wacu oh haleluya Billy stanser with more your breath de restite a brief of on prepose to preto de restite in prayer we all the last survive on rest ndasenze kugira ngo buri wese umugirire neza torero imbaraga za abarwayi nubakise hembura itorero bera amasi igihugu cyacu n'abanyarwanda mu izina rya Yesu urakose ko wumvise gusenga amen amen amen